Noneho Kristo yarazutse niwe muganura w'abasinziriye. Kuko tuzi yuko Kristo amaze kuzuka atagipfa, urupfu rukaba rutakimufiteho urutabi. Bene Data wa Kristo ntore z'Imana, ndabasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, ngira nti Pasika nziza yo humure ryacu, Pasika nziza yo byishimo byacu, Pasika nzishize kuri mashami. Siroga cyangwa se korasi yaririmbwe mu mihanda y'i Yerusalemu mu gihe bakiraga umwami wacu Yesu Kristo, yagiraga iti Hoziyana, Hoziyana, ahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Ariko iyi siroga yarahindutse kwa gatanu wera, ihinduka Nabambwe, Nabambwe. Uyu munsi kuri Pasika, uyu munsi ku wa mbere w'Isabato, turaririmba nanoneho umunezero tuvuga ngo vuza impundu urangurure, Kristo yanesheje wa mubi. Nta rugamba rutagira iherezo. Pasika yacu Kristo yaranesheje, Pasika yacu intsinzi y'Umwami wacu Yesu Kristo. Iyi ntsinzi Kristo yayibwiye abigishwa be mu gihe yabonaga bafite imitima itentebutse, abona buzuye kwiheba, maze agira ati mu isi mugira imibabaro ariko nimuhumure nanesheje isi. Tubisoma mu butumwa bwiswe bwanditswe na Yohana igice cya 16 umurongo wa 33. Bene Data, abanditse ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bose uko ari bane, ntabwo imvugo yabo cyangwa se stile yabo ari imwe, ariko ikizima ni uko bose bahuriye ku kuzuka k'Umwami wacu Yesu Kristo. Ibyo bivanaho ya nkuru dusoma muri Matayo igice cya 28 umurongo wa 15 kugeza 11 kugeza kwa 15, ivuga ko abatambyi bakuru n'abanditsi bihereranye abasirikare bari barinze imva y'Umwami wacu Yesu Kristo, babaha ruswa barabagurira ngo ntibavuge yuko yazutse, ahubwo bagende bamamaza yuko abigishwa be baje ninjoro bakamwiba. Iyo niyo nkuru na bugingo n'ubu mu kuri bamwe nk'abasadukayo mu gice cy'Abayahudi, umuzuko wa Kristo ubwawo wahungabanyije nanone abataramwemeraga. Kubaho kwe n'imirimo ye byahungabanyije ubwami bw'Abaroma, noneho kuzuka kwe mu gihe bibwiraga yuko ikibazo kirangiye yarindi inkuru y'incamugongo kubanzi be, kubanzi b'umusaraba. Inkuru yo kuzuka kwa Yesu Kristo yatangajwe na marayika w'Imana. Marayika w'Imana itangariza Mariya ndetse n'abandi bagore, abasaba ndetse yuko iyi nkuru bayibwira abigishwa ba Yesu Kristo. Kandi Yesu Kristo nawe ubwe amaje kuzuka, mu bihe bitandukanye yiyeretse abigishwa be. Ariko nasomye ubutumwa bwiza bwose uko ari bune, ngira umwihariko kuri Mariko igice cya 16:14, aho ngo Yesu asangira n'abigishwa be bwa nyuma, ngo yarabagaye. Yabagaye ibintu bibiri. Icya mbere yabagaye kutizera, icya kabiri abagaya kunangirwa imitima. Bene Data, kutizera ni indwara mbi cyane. Kutizera bitwambura kubaho. Kunangirwa imitima byo ni ikindi kindi. Kunangirwa imitima nabisobanura nko kubwirwa ntiwumve, nko kugirwa inama ntuyikurikize, nko kwerekwa inzira ntuyinyuremo. Ibyo bikugira ikigenge, ibyo bikugira ikihebe. Kuba rero abigishwa ba Yesu Kristo ubwabo mu gihe gitoya baranenzwe kutizera no
kunangirwa umutima na cyane cyane kubijyanye n'umuzuko umwami wacu Yesu Kristo kandi igihe yabanye n'abincuro nyinshi yarabibabwiye ni ikibazo gikomeye iyi ntabwo ari indwara yabigishwa Yesu Kristo ni indwara itugeraho twese kandi izi ni intwaro nanone Satani akoresha kutwambura kwizera kutunangira umutima ni intwaro z'umwanzi atuvanamo kwizera akatubibamo gushidikanya akatubibamo urucantege akatubibamo impuha akatubibamo ubwoba akatubibamo kwiheba akatubibamo kwiganyira nibyo muri iyi si niko biri ntabwo ibitubaho cyangwa ibyo tunyuramo ntabwo ari bishya koko muri iyi si hari indwara koko muri iyi si hari ibyorezo harimo n'iki COVID-19 duhanganye nacyo nk'isi yose hari ubukene kenshi buza nk'ingaruka z'ibyo byose hari inzara nayo ni ingaruka y'ubwo bukene hari intambara hari n'impanuka ibi byose niko bihiga ubuzima bwacu ariko iyo tugeze hariya hari ikindi tukwiye kwibuka umutima ubundi uziritse kuri ibyo maje kuvuga ku ndwara ibyorezo ubukene inzara intambara impanuka n'ibindi nta kindi kindi kiwuranga utakaza amahoro yawe ni umutima uhora ubona urupfu twirengagiza neza yuko nubwo hari indwara ariko hari Imana ikiza indwara nubwo hari ibyorezo nubwo hari ubukene nubwo hari inzara nubwo haba intambara nubwo haba ibimeze bite turi kumwe n'Imana ishobora byose twiringira Imana ishobora byose iyo dufite Imana mu bihe nk'ibyo ngibyo umutima wacu ntutakaza amahoro ahubwo umutima wacu ubona ubuzima ubuzima bwacu ntabwo bushingiye ku rupfu rw'umubiri ahubwo ubuzima bwacu bushingiye ku kubaho duheshwa n'umwami wacu Yesu Kristo ariko kandi bitanabaye indwara bitanabaye ibyorezo bitanabaye inzara intambara impanuka n'ibindi reka mbibutse yuko umuntu yanaryama agasinzira akagenda kuko nabyo bibaho Paulo mu rwandiko yandikiye Abaroma igice cya 6:10 ahamya neza ko urupfu rw'umubiri na Kristo nawe yarupfuye cyokora ngo Kristo yarupfuye rimwe risa kubw'ibyaha ariko noneho ubu ariho kandi ariho kubw'Imana haleluya Paulo murongo wa 11 w'icyo gice akomeza duhamiriza neza ko umuntu wese wapfuye kubyaha ajye yiyumvamo ko ariho kumana muri Kristo Yesu kabone niyo yaba atakiriho mu gihe Marita yagiranaga ikiganiro na Yesu ku muzuko wa Lazaro Marita yumvise kuzuka Yesu yavugaga ashidikanya atekereza ko ari ukuzuka ko mu bihe by'imperuka ariko Yesu yamusobanuriye neza ko ubuzima arimo kuvuga atari ubwo mu minsi y'imperuka ahubwo agira ati kuko umuntu wese unyizera naho yaba yarapfuye azabaho bene data ku mukristo wihanye neza akava mu byaha ntaba akirwana intambara y'urupfu rw'uyu mubiri ntaba akiri muri nubwo niriwe sindamuka nubwo ndamutse sinirirwa hambara ubukeye ntegeye iminsi nakabone nubwo bene data nakabone nubwo duhanganye n'iki cyorezo kirimo kuyogoza isi nakabone nubwo imirima yarumba nk'uko umuririmbyi yabivuze nakabone nubwo twapfusha amatungo cyangwa n'abacu
nkuko byatugezeho muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 tukaba n'ubu turi mu ngaruka zayo zidukomereye nubwo akazi kahagarara nubwo inzara yaba irimo gukomanga ku muryango nubwo business yawe yaba yahagaze imana yawe irahari ku mukristo wihanye wakiriye kristo nk'umwami kandi umucunguzi w'ubugingo bwe arwana intambara nziza yo kwizera kwizera kukamutera kwihangana kwihangana kukamutera kunesha kunesha kukabyara kubaho kwiteka kukazana ubuzima mu mana tuvana mu nsinzi ya Yesu Kristo Yesu muri aya magambo ari mu rwandiko Yohana yandikiye itorero ry'i Sarudi mu byahishuwe igice cya 3:5 Yesu ubwe yivugira neza ati unesha ibyaha azambikwa umwambaro wera kandi nzavuga izina rye ku mana mwijuru Pasika itubera insinzi y'umwami wacu Yesu Kristo nkuko twabigarutseho mu rugamba rw'iki cyumweru kera aho yarwanye n'ibyaha aho yarwanye n'isi akarwana na Satani Pasika itubera ihumure kuba mwikubize Kristo by'ukuri Pasika itubera umunezero kuba ari muri Kristo Yesu neza kandi tubera amahoro kuba mwiringiye badashidikanya ndanibwira neza ko igihe Yesu Kristo yatumaga intumwa ze ngo zijye mu mahanga yose zihindura abantu abigishwa byari ukugira ngo batangaze iyi nkuru nziza y'agakiza kava kukunesha k'umwami wacu Yesu Kristo ngo abantu bamenye ukuri ukuri nako kuba baturi ati mugende mukura abantu mu byaha mukura abantu mu bujiji mukura abantu mu bwoba mukura abantu mu bwihebe mukura abantu mu gutinya mukura abantu mu kaga mukura abantu mu karengane mukura abantu mu kangaratete ibyo ni mu birangiza muzaba batize mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera icyo gihe bazaba bamenye neza ko Imana ari data wa twese ko Imana ari umuremyi kandi umurinzi wacu ko Imana ishobora byose ko Imana ari umwami kandi ko Kristo ari umwami kandi umucunguzi w'ubugingo bwacu ku mwuka wera aduhesha ubwenge bwo kumenya uburyo bwose bwo kwirinda ikibi cyose kandi ko muri we harimo ubuzima Bakristo bene data ndabifuriza Pasika nziza turi mu rugo Pasika nziza twirinda kandi dukumira umwanzi w'ubuzima bwacu ariwo corona virus Pasika nziza duhumurizanya nk'abanyarwanda dufatana mu mugongo nk'abagezweho n'ingaruka za genocide yakorewe abatutsi mu 1994 tugire Pasika nziza mu muryango wacu Imana iduhane umugisha mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera amina